Nyabuneka uyu mugore amfashe. What type of playing is Nahimbye ejo mucika ahita nyica. Are you playing? Fanta. This is playing. Cyangwa ni akaji. Urashize noneho. Karyoshye gate. Karyoshye gate. Urashize noneho. Kari karyoshye gate. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Umugore yakakuye agakwera. Urashize noneho. Uri guseka se kandi? Kuko nkwereye agafanta se. Maye suzi maye nari nateguriye ibiki mazi. Kase si hari uwundi mugabo ugira gwera wakanteguriye. Niba hari undi uzi ugira wagateguriye nuko yaba ari we da. Cya cya aha cyakora nta n'icyo nta n'ikibazo nanagira. Ugize ngo iki? Ikibazo cy'iki? Muri se hari ikibazo nagira ugize ngo njyewe. Ikibazo cy'iki se ubundi hari ikibazo kuba wanyweye agafanta kawe? Ibyo hari ikibazo kirimo ra? Urayagera hari ikibazo nanagira. Rega hano hanze haba ntabwo uzi ko hari habaga imbeba zanjengereje ubwo mbese zo nari nanateze. Imbeba se zinywa ji nawe ntukankange imbeba zinywa ji. Ngo ngwiki? Imbeba zinywa ji. Ubundi se upfuye hari ikintu byananwa bigize ngo. Ngo mpfa. Ngira ndati upfa nyine. Ibintu byo gupfa se nabyo bijemo kandi. Ntabwo mbizi na nateze imbeba uriya urangije uraza urihuruza uburanywe ubundi se nywaga. Wateze. Hariya imikino y'ikimbeba. None. Ayo mada cyangwa. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ikinini cy'imbeba. Umururu wacyo Ko kiri no kunukamo. Uza wihuruza se ubundi wanywaga utangiye kubaza kubera. Amada uzaba umugome. Uratinyuka ukantega ikinini cy'imbeba. Are you playing? Wagiranye? Komera di. Bite byawe? Ese reka nkubaze. Serije papa wawe nyine. Ko nzi ko twari turi gufata agacupa ariko mama we yaje, mama wawe yaje yameze nk'intare. Nta kintu yamugize. Abizi se ko nabonye papa atigeze agera no mu rugo. Ntabwo yageze? Mu rugo. Mbivuga. Are you playing? Serije ko namwiyamye. Urashaka kunkurikiza koko? Ariko se Wamuhaye amakuru se? Afite igikombe ateretse. Oya. Ibyo ni ibyo kumenywa n'abakuru nkatwe, wewe uracyari umwana. Ese uracyari wari wageze igihe cyo guteretwa? Oya. Oya, ntukamenye nk'ibyo ngibyo rero. Nyine ari mu rugo? Ntabwo aragera mu Ntabwo rugo. aragera rero. Okay, reka nze nsimbuke ndebe ko ari. Sibyo? Sawa umunsi mwiza. Nawe. Ariko urakoze se. Nakubuze nari ngarutse ngo nkurebe umena nimero de najye ntatwaye nimero. Nimero se hari ikibazo? Iyo urashaka kuzimba uri kumva ntabwo umuntu yaba yakunze ngo umwime nimero. Si basi ko njye nagukunze wowe warankunda. What type of plane is this? Ibyo ngibyo uzabimenya. Oya nabimenya n'ubu ngubu nta kibazo. Ntacyo bigutwaye. Ndi kumva bizaza. Oya ntacyo bizaza wambwiye ubu ngubu. You get it? Ni ukuri kw'Imana nagukunze ngaho ntacyo muze nimero. 079 1086. Urakoze. Ni ukuri kw'Imana ndanguhamagara ufite time ryawe. Time se. Ku buryo umuntu Saa kumi yakubona. n'imwe. Umuntu yakubona? Kugeza nka saa ngahe? Kugeza saa mbiri. Saa mbiri. Ayo masaha. Ufite telefone? Oya. Nakoreshaga iya papa. Oh my God. Papa wawe se bazayiguha noneho? Ntabwo mbizi. Ariko azayiguha kuko numvise ubushize umbwira ko ari umwana mwiza. Ubwo tuzamuhendahenda se? Se ubundi wanguriye telefone? Ariko ntanayikugurira, wayemera? Nayemera. Ikibazo ni uko nabonye telefone ku isoko zihenze, ariko nta kibazo, nayishaka nkayikugurira. Ngagenda uzagaruke uyizana. Urakoze, ntarebe, reka ngende, ubwo nzayikwaka. Ikinini kiri kunuka mu izina ry'Imana. Ese mada, ubu nk'ubu nimfa koko intumbi yanjye izakubarweho. Serije, Serije! Niki Keni? Ukorora nk'inkoko irwaye umurara. Ahubwo se ahubwo kuri ka kayoga ko numvishe kari karyoshye, ntako waraje ngo umenyweho, basi wenda ninapfa mpfe mpazi. Iki ndeba witeretse? Niteretse? None se iki ngiki ntabwo umaje kukinywa? Ha! Ihumurizemo wumve. Turashize noneho. Habe cecetse. Utambwira ngo wasimbuye imbeba. Jesus, Jesus. Si wibuke ejo cya gihe turimo kunywa, umugore yahise aza ategura ibinini by'imbeba arabintega, agiye kwica imbeba. Nakubwira ngo genda wesure munsi y'uburiri niba gitinda gasana aha. Yewe, none ko ndeba ugiye gupfa vuba? Ahubwo Keni, fata, fata, fata. Umwanya wanjye. Madamu. Na sida birivanze. Umbwirire wa mugore wa mukobwa wowe uzi akumerera ka gatelefone. Sida yivanze.